Je Batman $24 nusinzira uzasigara uhubagira bahora bavuga ko wananiranye wakomeje kugotwa warasigaye ibyawe byariwe wasinziriye warakomeje kandi urarindira warakoronijwe wari gukomeza ugahamiriza reka kwiriza ndinigitanywe mujitanywa ni fake ndakumenyera keshi n'imvumo irenze nushake wisukishe penso cyangwa dread baby ndagutami cyangwa kirenze ni wumva ushaka kwishima wumva ushaka kumva utuje wumva ubabaye uzamamagare izi furi ndazinywa buturi nimara kuzazama unzungurize buri unyungu uraza kunguka uze kwibuka nuze kundushya nazanye narisa ariko ndajurira nita nahoze mbona monalisa ari kwita mokoka reka nkure cocktail mite ncitura nita ubwire monalisa ko nabonye undi basa ne kuko niba umaje kubukorana ingoma na papa cyangwa akaba ari big star hano mu Rwanda umwe mu bantu asanze kandi naje kumenya amakuru ko bitaba byoroshye gufatisha abastari banyu yewara nubwo mba mbonanya nabo bakizamuka none wazanyica Lewis azanyica King Lewi Badman gukorana na papa cyangwa byari ibintu bimeze bite man iyo ndi kwisi yanjye ndira kwisiniye nkanda abanzi iyo banyinjiriye nzarya ibyawe nusinzira narwe twazo nundindira se kwisi yacu dukora amanywa nijoro dukora umuziki tukabura mikoro bamwe badushinja kwikora tukikaraga tukabura icyo dukora tukanigigiza ibyinshi bidusiga turora abeza baducaho tubona karori zikanga zikavuga imbwa nazikibuza kumoka kebo turota guparika abeza tukanga tukareka icyo nzi cyo heavy ndamurika abanzi mbakoma bamanika Badman let's go let's get it umunigo urabona umutwe uhagaze amafaranga bro bereke banyerekere bro banyerekere kabisa ikintu cyitwa icyangwa hano abahungu basigaye baragikozeho cyitwa imirongo basigaye bayigendana vibe none uhagaze yowe no araza kunyica wala ngo ayikaze ukunda kandi ugakurikira ibiganiro byacu umunsi kunda of course ndi Mr Muhanzi ndi ntare ndi ndangarwa ndi ntore ndi umunyarwanda ariko kandi wongera ko ndi na diaspora ngo ayikaze uherereye hose ya mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda mwe muri leta zunze ubumwe za Amerika mbaye ikaze cyane ariko kandi abari ku migabane yose yo kwisi ndabakiriye cyane kabisa kitugenza baye imyidagaduro nyaboneka udusanga kuri platform zacu yaba Instagram yaba X cyangwa Twitter TikTok ndetse na Facebook page ushake Mr Muhanzi kane cyangwa se ushake NTV Rwanda of course kuri kamera mwamaje kuba muhabona icyamamare the big stars the upcoming big stars ndabiza abantu murakompika ibintu wahe tutangira ngo n'umustar ngo ko tutamuzi bro uzamumenya umura naribi umunigo urabona umutwe uhagaze amafaranga bro bereke banyerekere bro banyerekere kabisa ikintu cyitwa icyangwa hano abahungu basigaye baragikozeho cyitwa imirongo basigaye bayigendana vibe none uhagaze yowe no araza kunyica wala reka mbonero muye ikaze cyane welcome the big star upcoming Badman heavy boy welcome Badman iyo ndi kwisi yanjye ndira kwisiniye nkanda abanzi iyo banyinjiriye nzarya ibyawe nusinzira narwe twazo nundindira se kwisi yacu dukora amanywa nijoro dukora umuziki tukabura mikoro bamwe badushinja kwikora tukikaraga tukabura icyo dukora tukanigigiza ibyinshi bidusiga turora abeza baducaho tubona karori zikanga zikavuga imbwa nazikibuza kumoka kebo turota guparika abeza tukanga tukareka icyo nzi cyo heavy ndamurika abanzi mbakoma bamanika Badman let's go let's get it ninde turi kumwe brother Badman heavy waraza kunyica ndakubwiza ukuri wamaje kuba umwumva neza cyane imirongo arayuzuye vibe arazuzuye ibyango ni fresh cyane yo Badman umwaka wusoje ute bro mwana umwaka nawusoje fresh nshima Imana nyine to ibintu bitatu by'ingenzi byaranze 2024 yawe cyangwa 2024 yawe ni bihe 2024 wari umwaka w'ibisazi ariko ikintu cya mbere nuko nawusoje neza nuko nawusoje neza nyine to cyone nta cyana witayemo se wapi kabisa cyangwa nawe gisigaye kikoresha Heineken cyawe oya wowe uracyemeza ku buryo nta Heineken support Heineken gikenera sha pana cyana cyanje nyine abari neza
Yo Badman Heavy ndabona vibe zuzuye bro, izi vibe zikesha Imana, uzikesha hayi, uzikesha ubuhanzi, uzikesha iki? Shanje nzikesha Imana. Barimo barambwira ku ikoranabuhanga ry'amajwi ariko ngo ntago ngijwi ryawe bari kuryumva, gerageza wongeremo ijwi tudyumve neza bro. Ongera volume bro. Abaze ngo ntago urenzaho. Naho ngaho brother. Let's go. 2024 cyangwa se 2024 yawe muri career yawe ya music yari imeze gute bro? Sha yari ibisazi ariko nabashije gukoramo album yanjye yose ndayirangiza. 2024 ngiye ndumva byari neza kabisa, byarangiye neza kuko album yanjye nararangije uko nabyifuzaga. Yeah man. Turaje tubyinjireho ubitubwire neza cyane. Badman Heavy niko yitwa. Nyaboneka mbere yuko dukomeza ikiganiro banza unyarukire kuri YouTube channel yitwa Heavy Boy Rwanda, ugende ukore subscribe, niba uvuga igifaransa ukore sabune, igiswahili ugende muri transact ya Google bakubwira ukuntu biba bimeze. Nyaboneka mukana notification mu sharing ibigoma. Uyu muniga muri kubona nta gasanzwe bro, afite rap, afite R&B, afite afrobeat, afite drill. Man, nababwiye ni Heavy, you ni big star upcoming. No mustar urimo urazamuka, mugomba kuba mwumva neza cyane. Hanyuma wowe rero wamaje kuba uhagera kabisa, dutangiranye ndizera ko ubwo uraza kuba tuganiriza mu bitekerezo ukatubwira uko wabonye uyu musani wacu. Hanyuma Badman bro, 2025 ni ze ngamba utangiranye rero muri career yawe? 2025 urumva 2024 nari ndi gukora album yanjye mu buryo nyine bw'amaudio tu. 2025 noneho ni ya mashusho y'ibisazi mumenya Badman nyine giye kumanura amadrone. For sure cyangwa uzakora muri Rwanda. oya ngiye nyine kubatamo ibintu birenze 2025. Nyine birarangira ari ibisazi noneho birenze bivanze n'ibirozi. Badman uri umwe mu bahanzi bari kuzamuka neza, ndi gufana kubera ko bro nasanze urihiringa cyane, kuko niba umaje kubukorana ingoma na Papa cyangwa akaba ari big star hano mu Rwanda, umwe mu bantu nasanze kandi naje kumenya amakuru ko bitaba byoroshye gufatisha abastari banyu. Ewara nubwo mba mbonanya nabo bakizamuka none hazanyica wisazanyisha King Rewe. Badman gukorana na Papa cyangwa byari ibintu bimeze bite? Byari fresh, gukorana na Papa cyangwa byari fresh, byari neza nyine tu, audio twayikoze neza. Ndizera ko na video nyine tu bizarangira fresh kabisa. For sure. Ko mbona njya kubivuga nkabona uri kuvugira ku mutsi w'iryinyo bro. Wamubuze muri studio? Oya nago namubuze tu, yazigiye man no musaza. Bizagenda neza, tugiye kubatamo video ya Danger for sure, ya Danger nyine tu ihita ibereka Badman noneho byanyabyo. Yeah man. Hano rero tugaragaza ibikorwa cyane kuruta amagambo, buriya niyo mpamvu ura nta bintu byinshi nakubaza. Ndashaka tubanze tubinjize mu muziki wa live noneho urumva, bakubite flow, bakubite R&B, afrobeat, drill, bose bacanga kabisa nk'iminota yawe 3 myiza, bakubite ingoma bahite bavuga ati why uyu muhanzi tutari tumuzi, bumve ko ari ikosa ryabo ko batari bakakumenye bro. Niyo mpamvu NTV Rwanda yaje bigira ngo tubamurike, tuberekane babandi babaheza, bababwira ngo muzaza gukora ibiganiro ngari uko mwapeshe, ngo muzaza gukora ibiganiro ngari uko ngo saa 9 z'ijoro zigeze. Baba bagiye kuberekana, ariko baba bagiye kubereka abaye baturage buriya abanyerondo ko aribo barari ijoro bro. Abagiye kutwereka ibiki buriya ariko maniga. So fata time yawe wisanzure, bakubita imirongo ku buryo bakumva neza fresh. Are you ready? I'm ready. Let's go. Badman 24 dora nusinzira uzasigara uhubagira, bahora bavuga ko wananiranye, wakomeje kugotwa warasigaye, ibyawe byariwe wasinziriye, warakomeje kandi urarindira, warakoronijwe wari gukomeza ugahamiriza reka kwiriza. Badman ndinigitanywe mujitanywa ni feke, ndakumenyera keshi n'imvumo irenze, nushake wisukishe penso cyangwa dread, baby ndagutami cyangwa kirenze. Ni wumva ushaka kwishima, wumva ushaka kumva utuje, wumva ubabaye, uzamamagare. Izi furi ndazinywa buturi, nimara kuzazama unzungurize buri, unyungu tauraza kunguka, uze kwibuka nuze kundushya. Nazanye narisa ariko ndajurira nita, nahoze mbona Mona Lisa ari kwita mokoka, reka nkure cocktail mite ncitura nita, ubwire Mona Lisa ko nabonye undi basa.
Pow! Yeah, Badman, Heavy Boy. Bro, ngo Heavy Boy waje kubireka wasanze uri umukobwa se utari umuhungu. Oya nsigaye ndi Batman Heavy. Ibintu by'abahungu wasanze ubirenze uhita ukikubitaho na ka Badman. Ubu ngubu nsigaye ndi Batman reka ibintu by'abahungu. Ese Badman bura mu Kinyarwanda bisobanura iki? Nyine ni umugabo uremereye nyine tu simubyumva ariko semana. Tugiye muri dictionary ya Google bura twasanga Badman bisobanura umugabo uremereye tubwizanye ukuri. Ababizi barabizi nyine tu ababizi barabizi Badman Heavy ni umugabo nyine wa danje. Uranaririmba ariko ngenda nakubita man duteremo byararangiye uko naje nambaye imigara n'imizi, naje nambaye kibadashi, nabona inzira Bonix, nabona nibonera lyrics abahetazi bambona imihanda bakabana bamaye amagi nsanga ni n'amahura bagigira nanjye naje ngigiza keshi zanjye nataye kure yanjye amaniga yanjye nasize inyuma yanjye. Uri mu biki mwana ngwino dupapara naze ncanga yazanye n'iniga zanjye, naje ninywesha juice nzi ko ari bisanzwe none nsanze bari gusakuza nk'amasanti, namaze kumanya inzira munyurata bati murya muri kwihiringa tamushi ubuzima buhindutse wasize sadiki ese ubundi uzarya iki ko wamuteje iminsi. Badman Heavy ha bro n'abatazemera bazemera bro babyanga babyemere new generation upcoming babyanga babyemere iki gihugu turagifata mu muziki bro. For sure. South Africa ni yacu. Pow. Nkaraga kandi karawundi ndatuza ongera unyongere baby gandapfusha umutosi inzira nunsige turagumana ongera unyereke inzira iri joro ndagustinkuna nakwamiye iwawe ndatuza umuriye amabara nenda gusara ndapfusha sushona ko tumanuza muri rusange nago wambera nka za shori zanuza. Badman yitwa Badman Heavy. Mbere yuko nkomeza muhanze mujye muri comment mugira ikintu muvuga mbere y'ibyo mubaje kubona kuri kamera mwumvishe nijwi ri kuri microphone za NTV Rwanda. Of course ndacyari Mr. Muhanzi, hari umuhanzi nakira nanjye nkumva ngiye kuba umuhanzi bro. Yeah man. Kuma ajya babyita ni inspiration ni iki? Inspiration kabisa for sure. Mbuga zawe ziboneka imiziki yawe mbere ya byose babanza bajye no kuzireba nizi babanza bikoze kuri YouTube niho ndi gutoha nyine ibintu byanjye cyane ni Badman Heavy mane barahita babona nyine ball zanjye zose kabisa. Kuri Instagram ni Heavy, Facebook ni Heavy, ahantu hose nyine ni Badman Heavy kabisa. Yeah man bro ariko mukanguke mukoreshe digital platform za Apple Music, za DJ, za Spotify, za Audiomack muzigereho nazo kubera ko zifite uburyo ziri gutanga ibiceri kandi zigufasha no gusupportinga music yawe ku rwego rw'international sibyo? For sure ubonekaho for sure. Hariho bolo nyeya ariko kuri Spotify, Audiomack hariho bolo nyeya ariko uyu mwaka ngiye gutangira kubatamo ibintu byanjye byose ahantu hose ni Badman Heavy muzajya mujyaho nyine mubibone byose nyine to for sure. Maze imyaka ingahe muri uyu muziki bro ko mbona umaje kuba umustar nubwo batabyemera? Maze imyaka myinshi ariko imyinshi ntago abantu bari babizi aho abantu bamaze kubimenyera nyine ni nk'imyaka 2 to maze 2 years kabisa urimo urakubita ntiwisubizamuka ukubitana n'umujama nkuriya njyako ndashaka umbwire story nyine ubu noneho tuyiganireho story yawe na papa cyangwe uburyo wamuhamagaye aho mwahuriye byagenze bite nyine kugira ngo muhuze mukorane bro. Papa cyangwe twari twarahuje kera tutaraba n'abasani urumva akitwa King Lewis tugitangira narumva nyine we yamaze gukora nyine bicamo nyine to yarakubisa nyine akubita amahit jewe nyine gukora nyine ibintu byanjye nyine ese gatoya nguciye mu ijambo wowe utari wita Heavy Boy na Badman Heavy wewe witwaga nde? Nanjye nyine nakoraga imiziki kera nyine umupeti. Witwaga nde? Kera nitwaga Baby Boy. Baby Boy walahi none yavuyemo Badman. Nitwaga Baby Boy nyine uko ngenda nkora mbona nago nyine umwana nyimeta nitwa Heavy Boy
Gusa ukoranye na Burna Boy ntiwahita wita Star Boy noneho. ubu noneho ye waba we n'ibindi bintu nyuma ya Batman hazahita haza noneho ntago mbizi ndacyari kubyigaho. Tugaruke kuri iyo projet yawe na Papa Cyangwe nyine uburyo byagenze. Urumva yateye imbere, yego mwari muziranye akiri upcoming aba star, hanyuma ku access ngo urabiza abantu benshi iyo baziranye bakiri bato bakiri kwihiringa, umwe akagira gutya akabara kagwiriye, hari uburyo bigorana kugira wongere umufatishe. Wowe byaroroshye kugira umufatishe mwongere muhuze nimero ze, byagenze bite bro? Byaroroshye kubera nyine yarabizi ko nanjye natagamo nyine bya danje. Naramuhamagaye nyine tu byaroroshye ahita byumva, mwumvishije projet nawe yumva nyine ni ya danje, ahita aza nyine atamuvasi nyine tu atamuvasi ibisazi. Abantu baje kuri YouTube babyumve nyine tu ni indirimbo nziza. Ejo bundi tugiye kubatamo nyine amashusho tu for sure. Gatoya noneho twinjire kuri umushinga wawe, abantu banze batemo n'imirongo igize iyo ndirimbo twumve neza, wumve n'uburyo imeze abantu, hanyuma and then bajye ku streaminga cyangwa se no kuyumva kuri YouTube bategereze nayo mashusho yayo. Urumva nyine byari kera nyikubita nyine ubuntu bw'ubukarasi bw'ibisazi nyiririmba, ariko nahise mva umuraperi ariko nanabatamo. Turashaka kuvuge kuri iyo boro yawe ubundi tuze tuyigarukaho nyine twumvishe ubutumwa burimo. For sure ni indirimbo yitwa Karina, iri kuvuga ngo ndabura ikintu wifuza Karina nyigutemo kandi sinzicuza Karina wangize nk'imbohe sinzi ukubigenza nkakwama Karina we ni wowe Karina we undutira nina let's get it bagende bayumve bro, bayita Karina. Ese Karina ni umukobwa wakunze, n'uwo mwatandukanye, ni mushiki wawe cyane inshuti ye, n'umu best wawe? Karina ninde? Ni umubebe twakuranye kera nyine tukiri abapetito. Mwakundanye? Twakuranye kera. Witubeshya n'uwo mwakundanye. Uyo n'uwo twakuranye. Wasanga waramuteye n'indasha. Pana n'umubebe twakuranye wo muri quartier. Zanjye. Indirimbo sa yumvisha ukisohora irimo n'umustar nka Papa Cyangwe. Feedback ye nyine mbwira amarangamutima y'ukuntu yakubwiye tu. Yahise nyine abimenya ko ari we Karina nyine tu. Ntabwo waguhamagaye se ngakubwira ati we bite wagiye kundirimba ari ndo guha uburenganzira? Ninjye ngusa nyine iyo ndirimbo nayiririmbaga turi kumwe kenshi cyane tu. Arabizi. Kandi ngo mwari inshuti? Yari inshuti yanjye nyine tu. Cyane y'amagara. Best friend kabisa. Sibyo nakubwira ngo mwari aba best. Yari umu best friend. Yohana, rese iraboro iboro yandika nizi idea Papa Cyangwe cyangwa mwarafatanyije kuyandika? Oya nyine Papa Cyangwe nje naranditse boro nari nayimwumvishije imbere. Haraza sto byose byarangiye muri sto, vase yandikiye muri sto nyine to. Ira vase Papa Cyangwe urimo niwe wayiyandikiye? Yarayanditse nyine to. Wandika karasi zawe? Nanjye boro zose yazisanzemo nyine to, zose yazisanzemo nsigamo umwanya wiwe ari butemo. For sure. Yakorewe hagana hese? Yakorewe kwa Odilo. Twikomereze izindi projet none ufite muri 2025 niba 2024 warayivuye mukoranye kuri album y'umustar nkuriya, muratubwira ko video yayo igiye kuza. Ese mbere ya byose ubundi feedback y'abafana bakunzi inshuti byagenze bite babonye bakoranye n'uwo mustar? Nyine abafana babyakiriye neza, babyakiriye neza kabisa. Nawe waginuka bira muri comment y'iri ya ngoma. Barakwitabye se barayirebye utuviews turi kuzamuka cyangwa uzajya kutugura? Oya ziri kugenda zijyaho ngewe ntago nagura views, nikundira ibintu byanjye nyine bijeho ndi kubibona tu. Gake kandi biri kugenda biza mwana. For sure. Ewana ni sawa cyane. Hanyuma ndashaka kumenya indi mishinga ufite rero muri 2025 uri kuvuga kuri gutegura album. Ese album izaba iri indirimbo zingahe? Urateganya izaba ifite video zingahe? Nyine tubwire kuri iyo projet ya album yawe ugiye gusohora cyangwa se uri gukora. Album yitwa Imyaka 12. Ngo ni imyaka ingahe? Imyaka 12. Ku myaka ye 12 nibwo yasamye, yashutswe n'indorerwamo yazanye, yapfunduye utubera shirika isoni, yagendanaga n'amabebi yasamye, ubwiza bwe bwamubereye ikibazo, inshuti zimufatiraho agahezo, umwana yangiritse akiri muto, ribwana ababebi
umva akunda cyane ibiviye by'ibizahirwa kuko ngo nibyo biyamubarira bituma yambara akaberwa nk'amarina atambuka abana bose bakarira acyongera kwambara impeta yabyaye ubuheta ratagizeta raragenda ahita ajya kwiseta umwana atangira gukora amabara ubwo genga imihanda ziramubona abaviye bashona baramushona ni mwiza amakangu ziramuhaba yahoraga atuje yapfunduye amabere yumva adatuje yahoraga asipinga sunda akarara agenda Batman twajyaga tuvuga ngo Bruce Melody ngo niwe ukora ibishegu utaraza ahubwo ndumva wowe ugiye kuzamukuba nka gatanu si igishegu mu banyarwanda. umva ndibuka turi Gikondo ukuntu nagukoraga ku mukonto wanerekeraga amaso bukarinda bugeza mu gitondo wankuye Kicukiro ndi mu Icukiro burinda bucya ndeba urukundo rurenga impinga bose batangira no kuririmba isimbi ryanjye amenyo yawe arakeye nk'amasimbi amwe yo muri Karisimbi urukundo rwawe rwo ninakumirwa umutima wawe ni zahabu sinatinya no kubikubwira umwamikazi uteye neza narabikubwiye ndagukunda sinabyihererana feke nigamvira mu nzira nakatiye andi mashuri magana nshaka umwe muri miliyari 100. Badman yitwa Badman Heavy niwe mustar ntegereje kuzatwara igikombe cya MTV Award abatabyemera mujye muri comment mumbwire sure bagende bakora hure maniga muri South Africa wenda twirengagize hano mu Rwanda gatoya ubona ari uwuhe muhanzi w'indoto zawe bishobotse cyangwa ari nk'amahirwe dusapoze ko bibaye amahirwe kavuga ati ewana choosing umuhanzi hano muri South Africa mwakorana collaboration wumva ari nkande waye tuza hafi yawe nyine numva ko ari indoto nyine to ni surprise nyine to ni surprise nzabatamo kandi ntago ari kera mwana hano mu Rwanda se ho nuwuye mu Rwanda se mu Rwanda nawe nyine nawe nyine ni surprise tu hari benshi twakoranye nyine ball zirahari nyine indirimbo zarasohotse ziri kuri album ziri kuri album igiye gusohoka maniga turabure gatoya byibura nk'abahanzi babiri b'abastar hano mu Rwanda havuyemo Papa cyangwa twamenye undi abandi nka babiri mwakoranye tutari twamenya ko mwakoranye n'ibandi zabandi ndaza kubarabura nyine indirimbo ziraza gusohoka vuba nyine tu ziraza gusohoka vuba mbafitiye surprise nyinshi ngiye kubatamo 2025 nyine tu izo ubwoba ngo batazanga kuri coding amashusho abakunzi banje babyitege turabatamo vuba nyine tu audio zararangiye n'ama video nyine tu ntago nzongera kubaha ama audio gusa barabindabuye hari umufana wanje wambwiye ngo bandi bana bari kurekura ama video uri kutuzanira ama audio amafaranga se byibure yagwaye na support y'amafaranga usibye kuvuga gusa oya na support yamaye nyine ariko bari kundabura nyine ko ibintu bigezweho hari ama video gusa nyine oya nibyo support ibitekerezo nayo ibikenewe cyane hanyuma bro iyo ugiye kwandika indirimbo zawe niba umaje kwandika indirimbo zirenga 10 cyangwa 30 sibyo ubutumwa bwiganje nawe wenda niba warakoze research cyangwa utari wanayikora bizi indirimbo ugiye kuyandika ari igihe uyandika wenda bitewe n'ibyo urimo ako kanya cyangwa se n'ibyo waciyemo wowe indirimbo zawe ubutumwa bwawe nyinshi wandika wasanze zigaruka ku iki cyaziba zitanga ubuhe butumwa urumva nje indirimbo nandika bari iz'urukundo cyangwa iz'ubuzima kandi nje nyine ni ibintu mba naranyuzemo urumva ni ibintu mba naranyuzemo cyangwa ibindi bintu nabonye bagenzi banje banyuzemo urumva nibyo ngibyo nyine tu harimo ubutumwa bwinshi cyane mu ndirimbo zanjye kandi bwiza man nawe niba warazumvisha urabizi urumva n'abandi bagende bumve song zanjye man barumvamo ibintu birenze kabisa birenze for sure. Badman Heavy hanyuma ndashaka kumenya role model wawe ubuhanzi bukomoka muri famille yawe bukomoka from family ya kure cyangwa n'umuziki nyarwanda wa kwinspire hari umuhanzi urimo kwinspire avuga ati bro nanjye ngomba gukora umuziki urumva ubuhanzi bwanje bukomoka muri famille to ariko nyine n'umuziki nyarwanda waranyinspire nyine umuziki rusange waranyinspire kuko nakuze nkunda umuziki urumva na vie wanje yakuze ukora umuziki akiri mutoya nuko nyine byarangiye ageze mu bihe nyine uko agenda akora bigenda nyine agenda ahindura ikintu ariko narapereje nsanga yakuze akora umuziki nyine to aho yaririmbaga raps oya
yaririmbaga nyine injyana zisanzwe za kera urabizi za gakondo. azi no gucuranga bya danje y'abantu, azi no gucuranga bya danje nyine. Wowe se hari icyo wari wamenya gucuranga? Je ntago ndabimenya tu. Teganya kubyiga se? Nshaka kubyiga wenda. Ibicurangisho biri mu Rwanda tuzi babasanzwe bamenyereye, ni bihe wumva ugiye kwiga byakorohera guhita ufata cyangwa wumva biri kuri hafi uzahita wiga? Je nakwiga wenda nka piano cyangwa nkiga gitari tu. Byonyine. Ni sawa cyane. Hano rero modo wawe wigiraho cyangwa urebera hano mu Rwanda ninde? Mu Rwanda se ni benshi. Tubwire nka batanu ntari ibi niba ari benshi. Nkakubwira nka batanu. Nyine nakuze nkunda nyine Tuff Gang cyane nyine tu. Ba P-Fla, Bulldog, Fireman, J Paul nubwo nyine yiviriyemo, ariko nyine abo ngabo nyine nibo man nyine umuziki wanje nakumva ko ari nkaho waturutse nyine tu, kuko narabumvaga nyine kera nanjye nkumva naririmba nubwo byangaga nkabona n'inzira ariko byaje gukunda nyine tu. Indirimbo nk'ebyiri cyangwa eshatu wumvishe za Tuff Gang ugahita uvuga ati bro uyu muziki nanjye ngomba kuwukora, uko bizagenda kose bizangore bikunda, ariko izi ndirimbo ubutumwa burimo cyangwa uburyo nzumvishe ngomba gukora rap, nanjye ngomba kuba umuhanzi? Uri kumva nyine kera nyine nakoze nkunda Tuff Gang indirimbo zabo, nubwo wenda nanjye nabaye umusani wenda nkahugira mu byanjye urumva, ariko ntago gupitira hari nka nyica imbanza, ariko ntago wambwira ngo iyi ni yande tu. Ni amazina gusa nta niyo utazirimba ntari. Nze ngo kubitire, reka nze ngo kubitira ahubwo urambwira ngo iyi ngoma ni yande. Let's go. Ubuzima ni fenomene utamenya, fomira ikabura mu bwana bwanjye ndibuka hashize igihe gito, mbuze roza dukino unetesha undisha unyambika, gukura kwanjye byabaye nko gusahurwa yakado umusaza yahaga umwana, byabaye nko kumuba hafi nanjye nabonaga nta kindi nsigaranye hafi, kwifuza kwanjye byabaye nko gusahurwa. Iyo ni ya P-Fla Mafia Lant impano y'Imana nubwo ntibuka izina ryayo ubwo babitubwire muri comment izina ryayo. Indirimbo aririmbye ni ya P-Fla ndayizi neza, ariko izina ryo ntago riri guhita ribanguka. Namwe nicyo mubereho abantu muri comment mudukurikira, tujye tuganira kabisa. Hanyuma Badman Heavy kugira ngo urekure wenda wigiye no mu tundi turimo utundi tuboro twawe, ndababona ufite utuntu twinshi uri kwirukamo. Dusoza gira ikintu wisabira abafana bawe, abakunzi bawe bakubonye hano kuri NTV Rwanda cyangwa n'abandi bagiye kuva hano bakagukunda bro? By'abakunzi banjye ikintu nababwira bankurikirane nyine tu, bankurikirane kuko mbafitiye ibintu birenze, nubwo nyine ntago ari benshi baramenya Badman Heavy, ariko nyine ahantu hose man mumenye Badman Heavy ni muntu ki man, mbafitiye ibintu bya danje nyine tu, mbafitiye ibintu bya danje kandi nyine munshyigikire nyine tu for sure. Ngero wibutse imbuga nkoranyambaga zawe ukoresha ndetse na YouTube channel yawe. YouTube channel yanjye ni Badman Heavy, Instagram ni Heavy Boy, Facebook ni Heavy Boy, Spotify Badman Heavy, Audiomack Badman Heavy. Ndumva ngaho nyine ibindi bizagenda biza mani. Gake kabisa. Harya ndirimbo wakoranye na papa cyangwa yitwa ngo iki nze kuyipininga muri comment? Bayita Karina Karina unkira hayi zirenziza marijuana, sinaguca inyuma ereka sinatwanashwana, andutira Marina Angelina na Rihanna, afite utumanyera kora kantobesha, arangoteje ko duhuye tugakesha, yanyibagije andi mashori sinapesa yesa, nzamurinda buri cyamutesa. Bayita iyo ni indirimbo yitwa Karina, ni ya Badman Heavy yakoranye na papa cyangwa mugende muyirebe kabisa muyumve. Hanyuma kandi aho muri comment ndaje nyipiningemo kabisa, ubundi muhite mukoraho kuri link mukomeza. Ndabashimiye cyane mwese mwakomeje kudukunda mukadukurikira kuva ku munota wa mbere kugera kuri munota wa nyuma. Of course nge ndi Mr Muhanzi, ndi intare ndi ndahangarwa, ndi intore, ndi umunyarwanda, ndi na diaspora. Iyi ni NTV Rwanda, tugenzwa n'imyidagaduro, impano nshya, impano zitandukanye
ugomba kuzigaragaza izitandukanye. Niba nawe hari ufite twandikire kuri Instagram ni Mr Muhanzi Kane, cyangwa NTV Rwanda kuri X cyangwa Twitter ni Mr Muhanzi Kane, ndetse no kuri TikTok naho ugende ukore follow kabisa, hanyuma utwandikire. Nimero nazo ziba ziriho kabisa, mutwandikire tugaragaza impano aho waba uherereye hose, turi tayari kugira ngo twaforwarding impano yawe kandi tuyigaragaze kuri kamera za NTV Rwanda. Ndagushimiye cyane, Imana reka bariyo nkuragiza. Niba umeze neza ni sawa, niba utameze neza Imana ikundebere kandi ikundebere icyoroshye nyaboneka, niyo igaba igatanga nyaboneka, ariko yo wishongoye iranaka. Ubwo mujye byose mubikora neza cyane. Reka rero mwifurize kugubwa neza kandi komeza ugire umwaka mushya muhire wa 2025.